Amahoro ya Kristo bana b'Imana, ni ka kanya kacu ko gusoma ijambo ry'Imana, muri kumwe nanjye Alphonsine Yankurije. Uyu munsi turasoma mu gitabo cy'Ibarura, tugeze ku mutwe wa 7, turacyakomeza gusoma muri Bibiliya Ntagatifu. Amagare yatangiwe inzu y'Uhoraho. Umunsi Musa yarangijeho kubaka ingoro y'Uhoraho, yayisutseho amavuta yo gusiga, ayegurira Uhoraho hamwe n'ibikoresho byayo byose. Urutambiro narwo hamwe n'ibikoresho byarwo byose, arusukaho amavuta y'isigwa, aranabitagatifuza. Abatware bahagarariye imiryango ya Isiraheli bazana amaturo yabo imbere y'Uhoraho. Amagare 6 atwikiriye n'ibimasa 12, igare rimwe rigaturwa n'abatware 2, naho buri mutware agatura ikimasa kimwe, babibyagiza imbere y'inzu. Uhoraho abwira Musa ati: akira ayo maturo bakuzaniye, azakoreshwa imirimo yo mu ihema ry'ibonaniro. Uzabishinga Abalevi ukurikije uko buri wese abikeneye mu kazi ke. Musa yakira amagare n'ibimasa, abishyikiriza Abalevi. Aha abahungu ba Gerishoni amagare 2 n'ibimasa 4, nk'uko bari babikeneye mu kazi kabo. Ayandi magare 4 n'ibindi bimasa 8 abiha umuherezabitambo Itamari mwene Aroni, kugira ngo abishyikirize abahungu ba Merari nk'uko bari babikeneye mu kazi kabo. Ntiyagira icyo aha abahungu ba Kehati, kuko imirimo bari bashinzwe yari iyo gutwara ku ntugu ibikoresho bitagatifu. Amaturo yo gutaha urutambiro. Abatware bazanye amaturo yo gutaha urutambiro ku munsi rwasutsweho amavuta y'isigwa, maze bigiza amaturo yabo imbere yarwo. Uhoraho abwira Musa ati: buri mutware azagira umunsi we wo gutanga ituro ryo gutaha urutambiro. Nahashoni mwene Aminadabu wo mu muryango wa Yuda niwe wazanye ituro rye ku munsi wa mbere. Iryo turo ryari rigizwe n'ibintu bikurikira: isahani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 130, n'ibesani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 70, byose bipimye kuri sikeli y'ingoro. Byombi byari byuzuye ifu ivanze n'amavuta byo gutura Uhoraho. Yazanye kandi n'agakombe ka zahabu gapima amasikeli 10 kuzuye umubavu, ikimasa kimwe, isekurume y'intama imwe, n'umwana w'intama w'umwaka umwe byo guturwaho igitambo gitwikwa. Azana n'isekurume y'ihene yo guturwaho igitambo cyo guhongerera ibyaha. Azana kandi n'ibimasa 2 by'inkone, amasekurume y'intama 5, amasekurume y'ihene 5, n'utwana tw'intama 5 tw'umwaka umwe byo guturwaho igitambo cy'ubuhoro. Iryo ni ryo ryabaye ituro rya Nahashoni mwene Aminadabu. Ku munsi wa kabiri, Netaneli mwene Shuwari, akaba n'umutware w'umuryango wa Isakari, azana ituro rye. Ryari rigizwe n'ibi bintu bikurikira: isahani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 130, n'ibesani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 70, byose bipimiye kuri sikeli y'ingoro. Byombi byari byuzuye ifu ivanze n'amavuta byo guturwa Uhoraho. Yazanye kandi n'agakombe ka zahabu gapima amasikeli 10 kuzuye umubavu, ikimasa kimwe, isekurume y'intama imwe, n'umwana w'intama w'umwaka umwe byo guturwaho igitambo gitwikwa. Azana n'isekurume yo guturwaho igitambo cyo guhongerera icyaha. Azana kandi n'ibimasa 2 by'inkone, amasekurume y'intama 5, amasekurume y'ihene 5, n'utwana tw'intama 5 tw'umwaka umwe byo guturwaho igitambo cy'ubuhoro. Iryo ni ryo ryabaye ituro rya Netaneli mwene Shuwari. Umunsi wa gatatu wabaye uwa Eliyabu mwene Heloni, akaba n'umutware w'abahungu ba Zabuloni. Ituro rye ryari rigizwe n'ibintu bikurikira: isahani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 130, n'ibesani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 70, byose bipimye kuri sikeli y'ingoro. Byombi byari byuzuye ifu ivanze n'amavuta byo guturwa Uhoraho. Yazanye kandi n'agakombe ka zahabu gapima amasikeli 10 kuzuye umubavu, ikimasa kimwe, Ni isekurume y'intama imwe n'umwana w'intama w'umwaka umwe byo guturwaho igitambo gitwikwa, azana n'isekurume yo guturwaho igitambo cyo guhongerera icyaha. Azana kandi n'ibimasa bibiri by'inkone, amasekurume y'intama atanu, amasekurume y'ihene atanu, n'utwana tw'intama dutanu tw'umwaka umwe byo guturwaho igitambo cy'ubuhoro. Iryo ni ryo ryabaye ituro rya Eliyabu mwene Heloni. Umunsi wa kane wabaye uwa Elishuru mwene Shedewuru, akaba n'umutware w'abahungu ba Rubeni. Ituro rye ryari rigizwe n'ibi bintu bikurikira: isahani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 130, n'ibesani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 70, byose bipimye kuri sikeli y'ingoro. Byombi byari byuzuye ifu ivanze n'amavuta byo gutura Uhoraho. Yazanye kandi n'agakombe ka zahabu gapima amasikeli 10 kuzuye umubavu, ikimasa kimwe, isekurume y'intama imwe, n'umwana w'intama umaze umwaka umwe byo guturwaho igitambo gitwikwa, azana n'isekurume y'ihene yo guturwaho igitambo cyo guhongerera icyaha. Azana kandi n'ibimasa bibiri by'inkone, amasekurume y'intama atanu, amasekurume y'ihene atanu, n'utwana tw'intama dutanu tw'umwaka umwe byo guturwaho igitambo cy'ubuhoro. Iryo ni ryo ryabaye ituro rya Elishuru mwene Shedewuru. Umunsi wa gatanu wabaye uwa Shelumiyeli mwene Shurishadayi, akaba n'umutware w'abahungu ba Simewoni. Ituro rye ryari rigizwe n'ibi bintu bikurikira: isahani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 130, n'ibesani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 70, byose bipimye kuri sikeli y'ingoro. Byombi byari byuzuye ifu ivanze n'amavuta byo guturwa Uhoraho. Yazanye kandi n'agakombe ka zahabu gapima amasikeli 10 kuzuye umubavu, ikimasa kimwe, isekurume y'intama imwe, n'umwana w'intama w'umwaka umwe byo guturwaho igitambo gitwikwa, azana n'isekurume y'ihene yo guturwaho igitambo cyo guhongerera icyaha. Azana kandi n'ibimasa bibiri by'inkone, amasekurume y'intama atanu, amasekurume y'ihene atanu, n'utwana tw'intama dutanu tw'umwaka umwe byo guturwaho igitambo cy'ubuhoro. Iryo ni ryo ryabaye ituro rya Shelumiyeli mwene Shurishadayi. Umunsi wa gatandatu wabaye uwa Eliyasafu mwene Dewuyeli, akaba n'umutware w'abahungu ba Gadi. Ituro rye ryari rigizwe n'ibi bintu bikurikira: isahani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 130, n'ibesani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 70, byose bipimye kuri sikeli y'ingoro. Byombi byari byuzuye ifu ivanze n'amavuta byo guturwa Uhoraho. Yazanye kandi n'agakombe ka zahabu gapima sikeli 10 kuzuye umubavu, ikimasa kimwe, isekurume y'intama imwe, n'umwana w'intama w'umwaka umwe byo guturwaho igitambo gitwikwa, azana n'isekurume y'ihene yo guturwaho igitambo cyo guhongerera icyaha. Azana kandi n'ibimasa by'inkone bibiri, amasekurume y'intama atanu, amasekurume y'ihene atanu, n'utwana tw'intama dutanu tw'umwaka umwe byo guturwaho igitambo cy'ubuhoro. Iryo ni ryo ryabaye ituro rya Eliyasafu mwene Dewuyeli. Umunsi wa karindwi wabaye uwa Elishama mwene Amihudi, akaba n'umutware w'abahungu ba Efurayimu. Ituro rye ryari rigizwe n'ibintu bikurikira: isahani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 130, n'ibesani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 70, byose bipimye kuri sikeli y'ingoro. Byombi byari byuzuye ifu ivanze n'amavuta byo guturwa Uhoraho. Yazanye kandi n'agakombe ka zahabu gapima amasikeli 10 kuzuye umubavu, ikimasa kimwe, isekurume y'intama imwe, n'umwana w'intama w'umwaka umwe byo guturwaho igitambo gitwikwa, azana n'isekurume y'ihene yo guturwaho igitambo cyo guhongerera icyaha. Azana kandi n'ibimasa bibiri by'inkone, amasekurume y'intama atanu, amasekurume y'ihene atanu, n'utwana tw'intama dutanu tw'umwaka umwe byo guturwaho igitambo cy'ubuhoro. Iryo ni ryo ryabaye ituro rya Elishama mwene Amihudi. Umunsi wa munani wabaye uwa Gamaliyeli mwene Pedashuri, akaba n'umutware w'abahungu ba Manase. Ituro rye ryari rigizwe n'ibintu bikurikira: isahani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 130, ibesani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 70, byose bipimye kuri sikeli y'ingoro. Byombi byari byuzuye ifu ivanze n'amavuta yo gutura Uhoraho. Yazanye kandi n'agakombe ka zahabu gapima amasikeli 10 kuzuye umubavu, ikimasa kimwe, isekurume y'intama imwe, n'umwana w'intama w'umwaka umwe byo guturwaho igitambo gitwikwa. Azana n'isekurume y'ihene yo guturwaho igitambo cyo guhongerera icyaha. Azana kandi n'ibimasa by'inkone 2, amasekurume y'intama 5, amasekurume y'ihene 5, n'utwana tw'intama 5 tw'umwaka umwe byo guturwaho igitambo cy'ubuhoro. Iryo ni ryo ryabaye ituro rya Gamaliyeli mwene Pedashuri. Umunsi wa cyenda wabaye uwa Abidani mwene Gidewoni, akaba n'umutware w'abahungu ba Benyamini. Ituro rye ryari rigizwe n'ibintu bikurikira: isahani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 130, n'ibesani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 70, byose bipimye kuri sikeli y'ingoro. Byombi byari byuzuye ifu ivanze n'amavuta byo guturwa Uhoraho. Yazanye kandi n'agakombe ka zahabu gapima amasikeli 10 kuzuye umubavu, ikimasa kimwe, isekurume y'intama imwe, n'umwana w'intama w'umwaka umwe byo guturwaho igitambo gitwikwa. Azana n'isekurume y'ihene yo guturwaho igitambo cyo guhongerera icyaha. Azana kandi n'ibimasa 2 by'inkone, amasekurume y'intama 5, amasekurume y'ihene 5, n'utwana tw'intama 5 tw'umwaka umwe byo guturwaho igitambo cy'ubuhoro. Iryo ni ryo ryabaye ituro rya Abidani mwene Gidewoni. Umunsi wa 10 wabaye uwa Ahiyezeri mwene Amishadayi, akaba n'umutware w'abahungu ba Dani. Ituro rye ryari rigizwe n'ibintu bikurikira: isahani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 130, n'ibesani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 70, byose bipimye kuri sikeli y'ingoro. Byombi byari byuzuye ifu ivanze n'amavuta byo guturwa Uhoraho. Yazanye kandi n'agakombe ka zahabu gapima amasikeli 10 kuzuye umubavu, ikimasa kimwe, isekurume y'intama imwe, n'umwana w'intama w'umwaka umwe byo guturwaho igitambo gitwikwa. Azana n'isekurume y'ihene yo guturwaho igitambo cyo guhongerera icyaha. Azana kandi n'ibimasa 2 by'inkone, amasekurume y'intama 5, amasekurume y'ihene 5, n'utwana tw'intama 5 tw'umwaka umwe byo guturwaho igitambo cy'ubuhoro. Iryo ni ryo ryabaye ituro rya Ahiyezeri mwene Amishadayi. Umunsi wa 11 wabaye uwa Pagiyeli mwene Okrani, akaba n'umutware w'abahungu ba Asheri. Ituro rye ryari rigizwe n'ibintu bikurikira: isahani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 130, n'ibesani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 70, byose bipimye kuri sikeli y'ingoro. Byombi byari byuzuye ifu ivanze n'amavuta byo guturwa Uhoraho. Yazanye kandi n'agakombe ka zahabu gapima amasikeli 10 kuzuye umubavu, ikimasa kimwe, isekurume y'intama imwe, n'umwana w'intama w'umwaka umwe byo guturwaho igitambo gitwikwa. Azana n'isekurume y'ihene yo guturwaho igitambo cyo guhongerera icyaha. Azana kandi n'ibimasa 2 by'inkone, amasekurume y'intama 5, amasekurume y'ihene 5, n'utwana tw'intama 5 tw'umwaka umwe byo guturwaho igitambo cy'ubuhoro. Iryo ni ryo ryabaye ituro rya Pagiyeli mwene Okrani. Umunsi wa 12 wabaye uwa Ahira mwene Eyinani, akaba n'umutware w'abahungu ba Nefutali. Ituro rye ryari rigizwe n'ibintu bikurikira: isahani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 130, n'ibesani ya feza ifite uburemere bw'amasikeli 70, byose bipimye kuri sikeli y'ingoro. Byombi byari byuzuye ifu ivanze n'amavuta byo guturwa Uhoraho. Yazanye kandi n'agakombe ka zahabu gapima amasikeli 10 kuzuye umubavu, ikimasa kimwe, isekurume y'intama imwe, n'umwana w'intama w'umwaka umwe byo guturwaho igitambo gitwikwa, azana n'isekurume y'ihene yo guturwaho igitambo cyo guhongerera icyaha. Azana kandi n'ibimasa 2 by'inkone, amasekurume y'intama 5, amasekurume y'ihene 5, n'utwana tw'intama 5 tw'umwaka umwe byo guturwaho igitambo cy'ubuhoro. Iryo ni ryo ryabaye ituro rya Ahira mwene Eyinani. Ayo niyo yabaye amaturo y'abatware ba Isiraheli yo gutaha urutambiro, umunsi barusukaho amavuta y'isigwa. Amasahani 12 ya feza, amabesani 12 ya feza, n'udukombe 12 twa zahabu. Buri sahani ya feza yapimaga amasikeli 130, naho ibesani imwe igapima amasikeli 70. Ibyo bintu byose hamwe byari amasikeli ya feza 2400 upimye kuri sikeli y'ingoro, n'udukombe 12 twa zahabu twuzuye umubavu, twose hamwe dupima amasikeli 120 ya zahabu. Amatungo yo gutura ibitambo bitwikwa yose hamwe yari agizwe n'ibimasa 12, amasekurume y'intama 12, n'utwana tw'intama tw'umwaka umwe 12, hamwe n'amaturo yagenwe, wongeyeho amasekurume y'ihene 12 yo guturaho igitambo cyo guhongerera icyaha. Amatungo yo gutura igitambo cy'ubuhoro yose hamwe yari agizwe n'ibimasa by'inkone 24, amasekurume y'intama 60, n'utwana tw'intama tw'umwaka umwe 60. Ayo niyo maturo yo gutaha urutambiro igihe bari bamaze kurusukaho amavuta y'isigwa. Iyo Musa yinjiraga mu ihema ry'ibonaniro ngo avugane n'Uhoraho, yumvaga ijwi riturutse hejuru y'urwicurizo, hagati y'abakerubimu babiri, urwicurizo rwari hejuru y'ubushyinguro bw'isezerano. Nuko Musa akavugana n'Uhoraho. Amaturo yo ku kinyarumuri. Uhoraho abwira Musa ati: "Dore ibyo uzabwira Aroni. Nucana amatara yo ku kinyarumuri uko ari 7, ajye amurika imbere yacyo." Aroni abigenza atyo, acana amatara imbere y'ikinyarumuri nk'uko Uhoraho yari yabitegetse Musa. Dore uko icyo kinyarumuri cyari gikoze. Cyari gicuze muri zahabu kuva hasi kugeza ku mitako yo hejuru. Icyo kinyarumuri cyari cyarakozwe bakurikije urugero Uhoraho yari yareretse Musa. Uko Abalevi beguriwe Imana. Uhoraho abwira Musa ati: "Mu bana ba Isiraheli ushyire Abalevi ukwabo maze ubasukure. Uzabagenzereza utya kugira ngo ubasukure. Uzabasukaho amazi yo kubahanaguraho icyaha, nabo banyuze urwogosho ku mubiri wose, bamese kandi n'imyenda yabo bisukure. Bazafata ikimasa hamwe n'ituro ryategetswe ry'ifu ivanze n'amavuta, nawe ufate ikindi kimasa uzaturaho igitambo cyo guhongerera icyaha. Uzajyana Abalevi imbere y'ihema ry'ibonaniro, maze ukoranye imbaga yose y'Abayisiraheli. Uzajyana Abalevi imbere y'Uhoraho, maze Abayisiraheli babaramburireho ibiganza. Hanyuma Aroni azegurira Uhoraho Abalevi nk'umugabane ahawe n'Abayisiraheli bose, maze bagenerwe gutunganya imihango yose y'Uhoraho. Abalevi bazaramburira ibiganza byabo ku ruhanga rwa bya bimasa, maze wowe ubwawe uzabiture Uhoraho, kimwe ugitangeho igitambo cyo guhongerera ibyaha, ikindi ugitangeho igitambo gitwikwa, kugira ngo ukorere ku Balevi umuhango w'ibabarirwa ry'ibyaha. Uzashyire Abalevi imbere ya Aroni n'abahungu be, maze uzabegurire Uhoraho nk'umugabane we. Uzarobanure Abalevi mu Bayisiraheli bose babe abanjye. Nyuma y'ibyo, Abalevi bazajya gutunganya imirimo yo mu ihema ry'ibonaniro. Uzabasukura rero, maze ubamurikeho ituro ritanzwe. Kuko mbahaweho ituro, ndabeguriwe rwose mu Bayisiraheli. Mbagize abanjye mu kigwi cy'uburiza bwose, ni ukuvuga abavutse ari imfura ku Bayisiraheli, kuko icyavutse uburiza cyose muri Isiraheli ari icyanjye, cyaba umuntu cyangwa itungo. Nabyigeneye umunsi nsembe ibyavutse uburiza byose byo mu Misiri. Cyakora ubu niyeguriye Abalevi mu kigwi cy'abavutse uburiza bose bo muri Isiraheli. Abo Balevi mbashinze Aroni n'abahungu be kugira ngo bajye bahagararira Abayisiraheli bose mu mirimo yo mu ihema ry'ibonaniro, banabakorereho umuhango wo kubakiza ibyaha. Bityo Abayisiraheli ntibazongera guterwa n'icyorezo cy'uko begereye ahantu hatagatifu. Uko niko Musa, Aroni n'imbaga yose y'Abayisiraheli bagenjereje Abalevi. Abayisiraheli bagenzereza Abalevi nk'uko Uhoraho yari yabitegetse Musa. Abalevi barisukura, bamesa n'imyenda yabo. Aroni abamurikira Uhoraho kugira ngo bamubere ituro, maze abakoreraho umuhango ubakiza ibyaha ukanabasukura. Kuva ubwo Abalevi batangirira mu maso ya Aroni n'abahungu be imirimo yabo yo mu ihema ry'ibonaniro. Abalevi babagenzereza uko Uhoraho yari yarabitegetse Musa. Uhoraho abwira Musa ati: "Dore amategeko agenga Abalevi. Guhera ku myaka 25, Umulevi azaba ashinzwe kurangiza imirimo yo mu ihema ry'ibonaniro. Nagira imyaka 50 azava kuri ako kazi, ntazongera gukora. Azafasha abavandimwe be mu kurangiza imirimo yo mu ihema ry'ibonaniro, ariko ntazakore imirimo iruhije. Ayo niyo mategeko uzashyiraho yerekeye imirimo y'Abalevi." Umunsi wo guhimbaza Pasika. Mu kwezi kwa mbere k'umwaka wa kabiri bavuye mu Misiri, Uhoraho abwira Musa mu butayu bwa Sinayi ati: "Abayisiraheli bajye bahimbaza Pasika ku munsi wategetswe. Bazajye bayihimbaza ku munsi wa 14 w'uko kwezi nimugoroba mu kabwibwi. Muzayihimbaza mukurikije amategeko n'imigenzo yayo yose." Nuko Musa abwira Abayisiraheli guhimbaza Pasika. Bayihimbariza mu butayu bwa Sinayi ku munsi wa 14 nimugoroba mu kabwibwi. Abayisiraheli babigenza uko Uhoraho yari yabitegetse Musa. Nyamara ariko hariho abantu batashoboye guhimbaza Pasika kuri uwo munsi kuko bari bahumanijwe no gukora intumbi. Uwo munsi basanga Musa na Aroni barababwira bati: "Nubwo twahumanijwe no gukora intumbi, ni iki cyatubuza kuzanira Uhoraho ituro ryacu ku munsi wategetswe kimwe n'abandi Bayisiraheli bose?" Musa arabasubiza ati: "Mube mutegereje mbanze menye icyo Uhoraho yemeza kuri mwe." Uhoraho abwira Musa ati: "Bwira Abayisiraheli aya magambo uti: nihagira umuntu muri mwe cyangwa mu bazabakomokaho uhumanywa no gukora intumbi cyangwa yaragiye mu rugendo rwa kure, ibyo ntibizamubuze guhimbaza Pasika y'Uhoraho, ariko bo bazajya bayihimbaza mu kwezi kwa kabiri ku munsi wa 14 nimugoroba mu kabwibwi. Bazarya umwana w'intama, bagurishe imigati idasembuye n'imboga zisharira. Ntibazagire ibyo baraza ngo bigeze mu gitondo, kandi ntibazavunagura amagufa y'uwo mwana w'intama. Bazahimbaza Pasika bakurikije amategeko n'imigenzo yayo yose. Ariko nihagira umuntu utahumanye kandi ntabe mu rugendo, ntahimbaze Pasika, uwo nguwo azacibwa mu muryango we, kuko atazaba yazaniye ituro rye Uhoraho ku munsi wategetswe. Uwo muntu kandi azabona ingaruka z'icyaha cye. Niba hari umunyamahanga uri iwanyu agashaka guhimbaza Pasika y'Uhoraho, azakurikize amategeko n'imigenzo yayo. Iyo mihango izaba imwe ku munyamahanga no ku munyagihugu kavukire. Igicu gitwikira ingoro y'Uhoraho. Ku munsi bubatseho ingoro, ari ryo hema ry'ibonaniro, haje igicu kirayitwikira, nimugoroba gipfukira ingoro, gisa n'umuriro kugeza mu gitondo. Bigahora bigenda bityo. Buri joro igicu cyatwikiraga ingoro gisa n'umuriro. Uko igicu cyavaga ku ngoro kikazamuka hejuru, Abayisiraheli barahagurukaga bagakomeza urugendo rwabo. Aho icyo gicu cyahagararaga niho Abayisiraheli bashingaga ingando. Bityo Abayisiraheli bakagenda babitegetswe n'Uhoraho, bakanashinga ingando ari we ubibategetse. Bakayigumamo igihe cyose igicu kikiri hejuru y'Ingoro. N'iyo cyahagumaga igihe kirekire, Abayisraheli bumviraga Uhoraho, bagakomeza kumukorera ntibagende. Hari ubwo icyo gicu cyamaraga iminsi mike ku Ngoro. Bityo ku itegeko ry'Uhoraho bagashinga ingando, ku itegeko ry'Uhoraho bakagenda. Hari n'ubundi igicu cyagumaga ku Ngoro ijoro rimwe, mu gitondo cyahaguruka nabo bakagenda. Igihe cyose igicu cyamaraga ku Ngoro ari iminsi ibiri, ukwezi kumwe cyangwa kikahatinda kurushaho, Abayisraheli bashingaga ingando ntibagende, cyahaguruka nabo bakagenda. Bityo ku itegeko ry'Uhoraho bagashinga ingando, ku itegeko ry'Uhoraho bakagenda. Abayisraheli bumviraga Uhoraho, bagakurikiza amategeko ye, uko yari yarayababwiye ayanyujije kuri Musa. Nimwakire ijambo ry'Imana. Nyagasani, amategeko yawe anezereza umutima, ni nawe utunze ijambo ritanga ubugingo bw'iteka.